batuye hano muri Tripoli mu gihugu cya Libya. Reka tumuhe ikaze tubanze tunamusabe atwibwire. Murakoze. Ngewe banyita Nkundumukiza Abdulmajid, nkaba ndi umunyarwanda uba hano i Tripoli. Naje mu Tripoli mpamaze imyaka myinshi, ariko naje mu rwego rw'amasomo. Hanyuma maze kurangiza amasomo y'icyiciro bibanza, nkomerezaho gukora masters. Hanyuma ndi Maria, ubu ndatuye mfite umugore n'abana babiri. Ubu wabo tubyite ko uri umwenegihugu, umwenegihugu bwa kabiri ni umunyaribiya. Ntago wabyita ko uri umunyagihugu, kubera ko hano ntago batanga ubwenegihugu. Ni igihugu kigoranye kubona ubwenegihugu. Ufite uburenganzira bwo kuba kugera kuri serivisi zose zitangwa muri Libya. Tuvuge 80% serivisi zose abanyamahanga bahari barazemerewe. Ariko icyo utemere no kubona nationalite, ni cyo kintu kigoye, kuko hari n'abanyaribiya bavukiye hano ariko baba badafite nationalite, bakaba baba ku byo bita babaho ku buryo bwa administrasiyo nyine, badafite nationalite. So biragoye kubona nationalite ya Libya, ariko ibindi byo biraboneka. Serivisi zose, ukwivuza ku banyamahanga barabaha serivisi nta kibazo rwose. Ugereranyije abanyarwanda baba nk'inaha, ubwo mujya mumenyana ni nka bangahe mu by'ukuri? Abanyarwanda turi hano ni bakeya mu by'ukuri. Bajyaga baza baje mu masomo mu myaka yashize, ariko muri myaka iherutse ntago bari bakehereza abanyarwanda kuza kwiga hano. Umubare w'abanyarwanda turi hano rero ni bakeya, ntago barenze 5 kugeza ngubu none ahangaha. Abo n'abonzi mbasha kuvugana nabo. Naho wenda kuba hari abandi banyarwanda bashobora kuba bahari mu gihugu cya Libya, ni igihugu kinini. Ntabwo nakubeshya, ariko abo bashobora kuba bahari. Ariko abari abonzi ni 5, yaba iburasirazuba n'iburengerazuba ndetse n'amajyepfo ya Libya. Muri abo nabo manzi arimo, turaturanye, turaturanye yani, akinira hafi y'aho ntuye. Uvuga ngo muri abo 5 baramo na manzi nyine. Usanzwe ukurikirana umupira? Nkurikirana umupira, ariko aho bigeze ahangaha ntabwo ari cyane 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 nka shampiyona y'u Rwanda, ntago nkurikirana cyane, uretse match officiel nizo nkurikirana. Ariko ahangaha urakurikirana? Ahangaha ndakurikirana. Ngo duhagaze mu bwatsi bwa Al Ittihad. Duhagaze mu bwatsi bwa Al Ittihad. Ni ikipe izwi cyane, imaze imyaka hafi 70 ndakeka. Ni ikipe izwi cyane, nibwo duhagazemo. Hano ni Nadi Ittihad, ni ikibuga cya Ittihad kiri mu mujyi rwagati. Tripoli. Tubwire rero, twitega iki kuri ekipe y'igihugu ya Libya nk'Amavubi? Ikipe y'igihugu ya Libya bafite abakinnyi b'abahanga, ariko muri ruhago ubuhanga bubigaragarira mu kibuga. Ariko ubusanzwe ni ikipe ikomeye, ariko ntabwo ikomeye kurusha ikipe y'abanyarwanda. Abanyarwanda ikipe yacu irakomeye. Ubwo ni ugutegereza kuwa gatatu saa 12, nibwo tuzabibona mu kibuga. Kubijyanye n'imifanire, tubitege barafana ya style ya cyara. Abafana ikipe ya Libya n'abafana bafana cyane birenze, uretse ko nyine hari igihe bizamo no kurwana. Hazamo n'urwana, barafana cyane rwose. Barafana cyane ku buryo hazamo n'imirwano rwose, ariko bafana ikipe yabo rwose, uzabibona. Tubwireho gatoya rero dusoza kano kanya, ngo harimo abakinnyi bakinira mu ndi mujyi wa Benghazi batiriwe bitabira ubutumire bw'uko ikipe y'igihugu iri i Tripoli. Ibyo bintu hano harimo gahunda z'ibibazo bya administration mu kugeza kuri urwo rwego? Ibyo nzi, harimo ibibazo bya administration, ariko hari biterwa na match aho izabera. Hari igihe hari amakipe amwe bimura match, bakaba nk'imatch yagomba kubera i Tripoli bakaba bayimura mu wundi mujyi, bitewe n'uko
hari ni ikipe iramutse itsinze indi hashobora kubamo imirwano so kubw'iyo mpamvu yani habaho gufana birenze bigatuma habashobora kubamo imirwano bigatuma ni n'amakipe imikino bayimurira handi hantu naho by'abakinnyi nabo hari abakinnyi ne ubwo bitewe na administration hari giye abakinnyi bamwe bavuga bati ntago dushaka kuza hano habamo hakabamo ibyo maca kubiri nyine yo kwitora yo gutoranya ariko bamwe ntibemere kuza kuba bakina hano ariko kuri uyu mukino ntabwo nzi nta makuru mfite ntabwo nta makuru nzi ko bahara banze kuza nyine ntabwo mbifiteho makuru ahagije ariko mu mikino ya mbere byabayeho dusoza rero ngirango harimo abavandimwe benshi cyane ngirango mfite n'umushehe nkorana nawo kazi umwiterike Nsabimana simbizi turifuriza ko nko mu cyarabu wakwifuriza ikipe y'igihugu amavubi intsinzi kuri uyu wa gatatu شكرًا أنا اسمي عبد المجيد أتمنى لمنتخب رواندا الفوز على منتخب ليبيا بقوة أكثر هدف ممكن عدد معقولة يعني من أهداف إن شاء الله وشكرًا بارك الله فيكم.